Ikipe ya Rayon Sports muri iki cyumweru nibwo twatangiye tubabwira amakuru yayo ayivugwamo uburyo iyi kipe bigaragara ko amatora ari mu kwezi kwa cumi tacyazinga ibyo by'amatora ndabijyamo nyuma abanza bavuga ibya mitima. Aha, iyi kipe twavuze kuri dosiye ya mitima Isaac ndetse tunagaruka ku buryo yabonyemo ITC nyine yatumye yerekeza muri Arabia Saudite, ariko kuri ubu Rayon Sports yamaze gutanga ikirego irega uyu mukinnyi irega Ferwafa avuga ati ni mwe mwarekuye ITC. Ferwafa nayo ikavuga ati ni wanyu mwe mwaduye. Oya, oya, yareze Ferwafa hehe muri FIFA? Yareze mitima, yareze mitima muri FIFA cyangwa yareze mitima na Ferwafa? Cyangwa yareze mitima wenda mukwiregura hazazamo na Ferwafa. Uya Ferwafa numva nayo yakomfirimiye ITC kuko basanze mitima rero nindi bamuhaye rilizi leta ibivuga ko umukinnyi ari free agent. Urumva? Ni ibintu ubona bashaka kugoreka bagashaka ko bijya kuri Ferwafa bikajya kuri indi hagati y'ubwumvikane bwa mitima na Rayon Sports nibwo bwakabaye bwarashyizwe mbere y'uko ibindi byajya mu birego. Sibyo? Ikigaragara mitima nubwo nge twavuganye akambwira ngo amasezerano yarahari. Amasezerano ya kinaki? Ya Rayon Sports na mitima sesa amasezerano. Amasezerano. Yo gusesa amasezerano. Ibaruwa isesa inyandiko isesa amasezerano hagati ya Rayon Sports na mitima. Bakayasesa se batishyuye wa mwaka. Oya. Bari bafite ibyo bumvikanye kugira ngo mitima zabishyure. Nabyo bikaba byanditse ariko muri iyo nyandiko. Ye muri nyandiko bandiranye. Eh. Urumva? Ubwo rero muri iyo nyandiko bagiranye na mitima niyo yari irimo ko Rayon Sports mitima agenda akabona ikipe wakazayohereza amafaranga. Amafaranga rero Rayon Sports yumvaga ko muri ITC nibajya kuyisaba muri sisiteme izashyiramo iyo contract bari bafitanye na mitima. Ariko nkibaza umuntu wabikoze iby'umupira arabizi yarazi n'amanyanga yabibamo. Ngo mitima yababwiye ko ngo mu gihe urumva ngo ntabwo yabona lirizire ntabwo yabona ngo visa ngo adafite lirizireta yabona idasi lirizireta isaba visa cyangwa invitation isaba visa urumva kandi visa agomba kuyisabira mu gihugu cya Uganda ngo bareyo ngo bahise bayimuha kugira ngo ajye kuba ibyo yari ababwiye nyine ngo ashobora kuba atari babisobanuye niba ikipe yamushakaga yari imutumyeho kubona visa ni invitasiyo abantu aho bajya gucurika ibintu ni ahantu urumva. None se umukinnyi oya umukinnyi ujya mu ikipe runaka mwigeragezo abona viza bigenze bite bandika invitation baramutumira ni nayo yerekana yohereza pasiporo ye noneho abandi nabo bakerekana ko bashaka uwo muntu yego urumva ntabwo bajya kuvuga ngo ugenda ubanze ngo bakwirukane cyangwa ngo mutandukane ngo ubone kuza ngo uratwereka igipapuro cy'uko keretse iyo uri kubaka amafaranga warababwiye ko nta masezerano ufitanye n'indi kipe bakakubwira bati banza utwereke ko wasesha amasezerano ariko iyo yaragiye ahandi ho ni invitation ibihagije urumva. Ubwo rero bo abashaka kwitwaza bavuga ngo mitima ngo yabasabye iyo binuza ngababwira rizireta ngo kugira ngo abone visa ngabone visa ibyo ntibishoboka mwabimuhaye mubizi sibyo uwabimuhaye wese yabimuhaye abizi yarazi ingaruka zabyo sibyo yarazi n'icyo mitima yishakira mitima rero ngo amaze gufata rizireta ngo yamaze kugera hari yayerekana ikipe ko afite rizireta ubwo rizireta ivuga kuri free agent ntabwo icyo kinegosiya ubwo mwanga amasezerano Rayon Sports mwese mwari mwagiranye yanyu y'ibanga ntakintu na kimwe uvuze kuri iyo kipe bashyira muri sisiteme basaba ITC muri Ferwafa sibyo wenda na Rayon Sports yagomba kuba ariyo Ferwafa ibwira ati mukomfirime ITC y'abandi bahatwandikiye sibyo ariko hagati ya Ferwafa umukozi wa Ferwafa witwa Livingstone usanga utanga mujya ama ITC niba koko we avuga ko muvuga yavuga ko reka tujye nko kuri case ya Christian kugira ngo uze kubihuza Christian yari yarariye amafaranga ya police yarafite contract ya police police bakemeranya ko mu gihe azajya muri Maroc azagarura amafaranga ya police sinzi wenda niba yari no kurenzaho n'ibiki byo ntubimbaze ko yagiye muri Maroc polisi kutigeze itanga rilizi leta
Ya nuko yaraziko poli yagiye ku rusha rwa polisi ntabwo ikipe yo muri Maroko yandi ikipe polisi yasabye yandisabye polisi umukinyi wayo ubwo nyine nange nagira ngo nerekane ko kuba wabona visa ukagenda ukajya mu ikipe runaka bitasaba leta niyo nange nshaka ko tubanza tugaca umuntu atagira ukujisha tubanza tugice tubanza tugice umuntu utaza kubwira ngo yango lirize leta ngo yamusaba kubona visa oya umukinyi haho bihuriye ahubwo release rate yayufashe bikerekana ko ari free agent ya dafite ikipe ubazwa nawe yego ubwo byararangiye nyine uwitwa Mitima Gerard yasaba ITC muri Ferwa bamuke kurikiza nuko ibonamo release rate yego sibyo umukozi wa Ferwa vajya kumurega yakwereka ko release rate umuntu yarayifite gute waburana n'iki Lyon Sport yagombaga kumwima release rate baya chipe asaba ITC Lyon Sport kerekana contract kivuga yabo bombi bagiranye kugira ngo umukinyi abone kujya hari ya gusaba ikipe ari nicyo nyine na police itakoreye kuri ya chipe kuko itayishyuye ahubwo ati mwebwe mu masezerano twumvikanye ni gutya na gutya Mitima rero niba yanacinze na Lyon Sport mu mutwe akabona iyo release letter yabashutse ntago umukozi wa Ferwa fashion no kubizirira yabizira tese yabizira ute rizireti ivuga iki cyane niba reyo sitangwa n'ikipe reyo ntiyemera ko yatanze rizireti barabyemeye ariko baba ngo dufite amasezerano twa twagiranye na miti ayo masezerano mbijya yo yagomba kubishyira kasha ko kanya agiye kuyafata rizireti ayo icyo gihe wajya kuregwa ni Mitima yaregwa ataze kandi waramuhaye rizireti ivuga iki rizireti nta masezerano mufitanye yararangiye ya masezerano icyo uyerekanye yewe nida nyuma bakayanexa kuri ya rizireti ahari nyine yagomba kuba ari muri systeme sibyo ayo masezerano urumva ariko kubera ko Ferwafa mwege mutayimenyesha ko mwagiranye amasezerano ya rwihishwa yanyu je Ferwafa igendera umukozi wa Ferwafa agendera kuri rizi leta yeretswe kandi urumva iyo ari iminsi irenze ku minsi ITC iyo bayisaba iyo arenze ibyumweru bibiri Ferwafa irayikonfirima iyo utarasubiza sibyo iyo utararekana nyine ko hari ibyo ubaza mugiranye n'umukino ariko nanone rizi leta ibivuga ko waririzize umuntu kuri Ferwafa nabwo yagutsinda oya wenda uvuze uti mbere yuko Ferwafa ubundi yakabaye ivuga ngo yarahamagaye nta mitibazo mufitanye na Mitima na Reyo mbere yuko basinya na biriya bintu no gutanga rilizi leta bagomba kujya kuri Ferwafa urumva Ferwafa bakayereka ibyo bintu dore n'ibyanyu byo gukora ibintu mu buturi kandi mufite abanyamategeko n'umuntu ubu bashinzwe noneho ya masezerano bayereka Ferwafa na rilizi leta bayibereka Ferwafa ikabwira iti nyamara kugira ngo twotoreze rero Mitima iyi rilizi leta nuko tuzabanza tukajya kubaza Lyon Sport yego ariko niba mwaratanze rilizi leta Ferwafa ikaba itazi ibyayo masezerano Mutima yarafutanye na Lyon Sport ndetse warenganya Ferwafa ko yari kuye umuntu gute ya Ferwafa yo birahagije cyane kuba nyine umukinnyi yerekana ko ekipe nta kintu kigomba nta kintu bagifitanye kuvuga ngo rilize leta ni ukuvuga ngo swat bakwirukanye swat amasezerano yarangiye cyangwa se mwana yasheshe leo ni das rero ibyindi wenda tugomba kugenda tubigarukaho reka kubera ko dufite bamwe mu bashaka kuganira ku kino kibazo cya Lyon Sport urumva tuza kuba tuganiraho reka twinjize muri iyo situation Lyon Sport y'ubuyobozi ubundi dufite Mike ndetse na Evode urumva Mike Runiga bagisha bamuzi ndamuzi Runiga babisha Runiga babisha urumva araza kuba twunganira nawe tumuhamagara ndetse na Evode tanga ibitekerezo kuri Lyon Sport yakabaye igenda ibitekerezo bimaze iminsi bihari kuko hari nabo twifuje urabizi kuba twazaganira niba arimo kutubwira neza ariko nabo tuzakomeza kugenda tureba iki cyerekezo cya Lyon Sport dore ko wasigaye ngira ngo ukwezi kumwe tukamenya ubuyobozi bwawe kugeza ubu ntabwo turi busubire mu by'inyuma tuvuga uko Patrick we yabisezeye mu uretse ko atanareba ntaho ahuriye n'aya matora ariko yari umunyamabanga nyine yari umunyamabanga wa Lyon Sport burya nubwo baba bashyizeho perezida nk'uko dukunda kubivuga ariko umuntu ukurikiranira buri munsi ibikorwa bya buri munsi by'ikipe cyangwa se bya asosiyasiyo niwe akenshi uba ufite mu ntoki ubuzima bw'ikipe niba ari ku muntu yabyita iyo rero umuyobozi cyangwa se ubuyobozi bwari buriho burangaye umunyamabanga ashobora kuyishyira mu manga kuko urumva bamushyize mu biganza ibintu byose kuva Lyon Sport uyu mugabo Jean Fidèle yayifata nabo bayoboranye twagiye tuvuga ibizazane bagiye bacamo kimwe mu cy'abantu bari bakitsitsaho bavuga mu kuba
byagumaho cyangwa se agakomeza kuyobora ikipe ya Rayon Sports ni igicingiye ku kijyanye na stabilité financière. Ibyo bintu baravuga bati yari yarabishoboye. Ariko impamvu bavugaga ko yari yarabishoboye nuko babonaga rimwe na rimwe nubwo abakinnyi bagendaga bahura n'ibibazo, yaba gutinda kw'imishahara, yaba gutinda kwa rukritoma. Jean Fideri isezerano yabaga yari yarasezeraniye abakinnyi, ndavuga mu myaka yashize, byarangiraga arisohoje. Bakavuga bati nubwo ikipe tatwaye igikombe ariko nibuze umuyobozi wayo hari ukuntu ari kugira ashyira stabilité mu bakinnyi, ndetse we nayo madeni y'abatoza bagiye baza mbere ba Ivan Minaert ntibarinze bagenda Jean Fideri azaho madeni akirimora. Niba mbyibuka neza hari benshi bagiye bishyirwa n'amadeni, hari amadeni ya Masudi yabande abantu bageje rwose arwana nayo, amadeni ya ba Batista bagiye birukanwa mu buryo butemewe, yagiye arwana utudeni rw'abantu nawe ntabwo ryari itarashira neza, akubitaho naye yandi n'aba pasi yawe bose nyine nabe kwabona habe ni wowe urumva. Harimo madeni menshi agiye asanga uturego twari twinshi turaho Rayon Sports. Iba Rayon Sports idashobora itakiregwa muri za FIFA mu biki cyangwa se yanarebwa. Yagiye abiringaniza bakubita amasezerano ngo ati twenda twishurana mu giciro gutya na gutya na gutya. Ukabona biraringaniza. Ibikombe bikabura ariko ukabona abantu baracyamufitiye icyizere bashe kuko burya ibibazo by'ubukungu nibyo bikora byose. Uravuga uti nubwo wenda igikombe kitaraza ariko kuba nta rusaku rw'ubukungu rukiboneka, wenda hari habonetse abaza bakamenya gutegura umukino, bakamenya gutegura mu kibuga nk'uko bakundaga kubivuga bati igikombe cyaza. Yego. Ariko noneho bihuhutse ryari? Yewe no muri ya nama no muri wa mwiherero byari bitarahuhuka. Niba ariko nabyita. Umwe wabereye Inyanza. Ariko abantu bamwe bakavuga bati nyamara president wa Rayon Sports aho hantu hari niba nabyita iki? Hari umuntu uri aho ngaho ushobora kuba zaguye. Azambika ubusa Rayon Sports mutabizi. Niko president avuga ko nta bubasha afite ahubwo ariwe uri heads wa byose. Yego. Okay, ntacyo barabyihorera bararokita, reka sinakubwira ukabona Rayon Sports rwose iraho ni iki, bakabona ibintu biri ku murongo, twagiye tubisobanura bya biniya bya y'amakomisiyo sindi bigarukeho. Ariko ibintu byahubutse aho uyu mugabo witwa Patrick agiye kuva muri Rayon Sports asezeye, asigaje igihe gito kugira ngo yigendere. Ndiyanamaze no kubona kandi kazi rwose iragatanye. Nyuma yo gusezera rero niho umuzigo w'ibibazo byaje kugaragara, uruhuri rw'ibibazo bikagaragara byari byihishe, byari bimeze nk'aho byunamye ahantu iyo umuntu n'umuntu atarava ku buyobozi, abantu benshi baba bamutinya batari oya abakinagaragaza ko azashobora kubimanajinga ko byaza na Juve nari adatanya kwivumbura ngo kiyovunda yirekuye zo ndayigarutse Juve nari yata iyo yagararaho mu mafuti ye yose abantu bashoraga gukomeza kugaragaza ko ariko yamaze kugera muri Rwanda Premier League, yamaze no kubona umuzigo ubaye muremure, atangiye kuzajya bavuga ngo kiyovunde mutamere ibintu agenda ngo ni tafashe bindagenda urumva ngo abantu se ngo akaje nabazi ngo abantu se ba association ngo nyibaye bamara n'icyumweru ngo ni minsi ibiri yarya urumva ngo ni byose bitatangira ko bashakira umushahara n'iki n'iki ngo nabo ni bo nabo ni bukomeza ngo ni mu banyamigabane ngo nibatagaragara ngo mwemeza abanyamigabane bemeye ibi nibi ngo ntabwo nabo ni bugire gutya na gutya na gutya. Ibyo rero ari nayo mpamvu ngo muri Kiyovu na nubu ngiye nkivuga ko umuntu witwa General Patrick iyo aza kuvuga ati Rayon Sports mbona nta bajeti mfite urumva, yari kuvuga ati mbere ya Rukritoma urumva, akavuga mbere ya Rukritoma akavuga ati jyewe Rayon Sports iyo mbona n'ibice byose nta mafaranga ahari ndagiye urumva, ntasiga asize atarukirise ngo abasige mu bibazo bitabana muri FIFA ngo ashyire Rayon Sports ku mutanago asige ku mishahara ihanitse ikipe idashobora kuzavamo, sibyo? Abantu basinyira amafaranga menshi, ari umuyobozi wigeze kuva mu ikipe abizi ko agiye kuvamo areba arakozesha ngo ino nguhe kontaro y'imyaka icumi, muri Ferwafa hari igihe kera bajya babwira ngo ayahana ngo batere rongo nabonye hejuru batari mu kundeba neza ngo mureka mbongeresha, atari uko yabonye muri abakozi beza muzagirira akamaro ikipe, aho basigaye umuzigo icyambere uzabanesha ko mwari abapampere, icyambere asige abashimishije mwebwe nk'abapampere mujye muhora mumuririmba naho yicaye yabuza yunze ngo ati yashaka ariko sinagusiga kontra keza icya kabiri
akaba ameze nk'ubasizemo nk'ibihato bye azajya hatururamo amakuru icyashaka azagusenya arizajya bacamo akagukubita gakontaro ku buryo umuyobozi uzazaho kazamugoreka akavuga ati ntacyo reka mpfe gukomeza nkorane nawe wenda ni ubimenyereye kandi barimo barakorera wa wundi wagiye Patrick rero nawe araza sukuzuza mu ikipe ibinya Senegal reka sinakubwira bya bindi n'ubundi twavuze ko nba Paul Gomez ari wabazanye bakamara nange vuga ngo kamara hari se kamara Arisene kamara Arisene gogo kamara na Paul Gomez nta kintu bamari ikipe urongeye wiroshye muri Senegal byerekana ko n'ubundi hari ishamu hafite ushaka gushiburayo cyangwa se hari ikige gushaka guhahirayo wazanye umunyeza mwongera amasezerano bizi katsindisha nta kintu afite yego urumva wongera wongera ari bindi wa Senegal nsubira inyuma nibwo ukuntu Adolphe yavuye muri Lyon Sport ukuntu Adolphe yavuye muri Lyon Sport abantu barashakuje kamara maze abenda gushwana nawe ariko n'ubundi ngo ni Patrick watumye ava muri Lyon Sport kandi byaragaragaye kuko iyo bitaza kugaragara nuko Lyon Sport yasigaye ikomeza kugendera ku banyezamu babiri b'abanyamahanga nta yindi kipe bifite mu Rwanda uretse yo wenda na polisi nta nubwo binakwiye kubyira bazamu polisi nayo ntabo uko nta yindi kipe mu mbari yindi kipe ifite abanyamahanga abanyezamu babiri b'abanyamahanga nayo bara ubwo nta yindi ni Lyon Sport bakoresheje uburyo bwose Adolphe aragenda bakoresha uburyo bwose Bonera aragenda erega Bonera nawe nubwo yagiye nase Bonera ubundi wamushinja iki muri Lyon Sport ko ari umunyezamu wa kabiri wamurekeyemo ko nta cyaha yagukoreye ariko kuko umunyezamu wa kabiri tutabeshyanye mutangazaje abari nk'agakingiriza rinda bwa kabiri ari n'umuzamu wa kabiri akenshi n'agakina ari nayo mpamvu ikipe Arsenal yaguze Sogokuru w'imyaka 35 baba bavuga ngo zarinda kera byagoranye muri bwa bukino bw'amabwabwa kuko umunyezamu avunika bigoranye none urajya kurundaho ibinyezamu bibiri by'abanyamahanga ngo bimare iki ayo n'amakosa muri rekrito miryo nikosa ariko rero Patrick asa n'uwashyize ku kigero cyo gutuma abantu fideli batari bwizere ko azashobora Lyon Sport kuyiyobora n'ubundi muri ya manda itaha yewe na fideli ubwe sinzi niba kugeza ubu ngubu akifuza kuba yakwikorera iyo Lyon Sport yashyizwe mu kaga na Patrick batabikeka akaba agiye yisize yigendeye nibyo ngibyo rero umva ko ni ibibazo ukomeye cyane de nibyaringaniye ntari bivuze kureba hanyuma amatora wavugaga byaringaniye ubwo uri kuri nde ni mudashaka Patrick oya Mike Mike amatora akaba ashobora kuba yari kuzaba cyangwa se azaba hatagize igihinduka ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 niko byavugwaga manda izarangira ku itariki 24 z'ukwezi kwa 10 ese ninde urayobora Lyon Sport hejuru by'ibyo bibazo bya miliyoni 60 z'umushahara za buri kwezi abuye 52 ariko rero ndasikana nako bariye n'ibindi ibyo amazu nawe kuba yaba bafite amadeni bandi bagenda bishyura mu kwezi hanyuma hakaza izo za rekrutoma zikirimo kandi umufatanyakorwa wabo aha miliyoni 220 nazo zicora nawe yabanje kuba hari kandi nawe ngo yaravumbuye muri minsi batarimo kureba neza nazo zaracogwe zaranacogwe nyine zagize icogora reka rero tubanze dushake umunyamuryango w'ikipe Lyon Sport Runigaba Bisha Mike akaba yarahoze ayobora match generation yo ni ikibaho awaje ko wasanga kina irimo iracyaho hari ku zindi ngo kirimo sinzi ko ari cyo umuyobozi wa ibyo twibitira twe dusanga tumuzi turebe Lyon Sport muri rusange Mike uratwumva reka turebe Mike ariho biri kukunda ariho ne aramutseho Mike aramutse neza amakuru makuru ni meza mwemeze mute turaho Mike uri umwe mu bakunzi b'ikipe ya Lyon Sport cyangwa se mu bayikurikiranira hafi cyane cyane mu bijyanye n'ubuzima bwayo bwa buri munsi kugeza ubu ngubu ikiri kwibazwa ni amatora mu kwezi kwa 10 arategerejwe ariko kugeza ubu ngubu bijyanye n'ibiri kuvugwa by'ibibazo bitandukanye abantu baribaza bati se ahazaza ha Lyon Sport harajya harahabwa icyerekezo kihe ku bwawe mu mitekerereze cyawe no mu mibonere ya Lyon Sport urabona Lyon Sport itanga icyerekezo ki murakoze icyerekezo sinzi yenda uko nabivuga nimba uko bihagaze uko mbibona n'igihe cyari gishize ngira ngo wenda byose nyine uratujyanisha icyarimwe uhereye gishize ndetse n'uko bihagaze n'uko ubona n'ibizaza nyine ubundi mbere na mbere twavuye muri crise imwe navuga ko wenda ariyo urwego rwa RGB rwari rwakemuye mbere ndetse babikemura mu buryo babonaga ko ari bwiza
ariko nyuma yaho umusaruro nawo ntiwaba mwiza wo kugeza n'uyu munsi nyine urumva ko ikipe nyine iri muri crise iri muri ibyo bibazo nta nubwo abantu bazi ngo ejo bizagenda bite n'ubushize tu bashiraho ibijyanye n'imyiherero bamwe baravuze ati ntago byari bikwiye ko haba umwiherero ahubwo bakwiye kuba asambure rero ikintu mbona gikomeye kugira ngo ino kipe ibone icyo cyerekezo nimba ari gutyo navuga ikigaragara ko hakenewe icyo nakwita nka assemblée générale ya navuga imezi itera kuko iyo dufite uyu munsi ni ama fan club ntago iri ku rwego rwo gukemura ikibazo Rayon Sports ifite ya rwose aho ikigaragara n'uyu munsi ngira ngo banicaye cyangwa se twicaye nka za fan club bakatubaza ngo turebe ahazaza hacu hejuru cyangwa se hejuru ubundi biragora ko izo fan club zafata zagira icyo zikora cyane cyane ko muri bo no mu twebwe ubwacu tugize izo fan club ntekereza ko n'uyu mwanya nubwo bwose bavuga ko ngo ikipe iri mu maboko yacu ariko ntabwo iri mu maboko yacu mu by'ukuri ntacyo twayikorera ntacyo twayifasha twebwe kuko sinajya hariya nkubwire ngo mugenzi wanjye kanaka wo muri fan club ari ku rwego rwo kuba yashobora gufasha iyo kipe cyangwa se yagira icyo ayimariza ikintu rero numva cyihutirwa ni uko ahubwo bakongera bagahuza abanyamuryango ba Rayon Sports ari abayoboye ari abo bayobozi ba za fan club kuko nabo kuko nabwo ni rumwe mu rwego ariko ngiye mvuga ko ni urwego rukiyubaka narwo rutari ku rwego rwo kuba rwafashe ikipe nka Rayon Sports bakareba mu nzego mu mpande zose zigiye zitandukanye hanyuma abo bantu babareba ari bo ubwabo bakaba aribo bashobora kwicara muri izo nzego navuze zose ari abayoboye kera ari abareyo bagize icyo bayifasha ari uyu munsi abahari ari abayobozi umunsi bahari donc ntihagire urwego na rumwe cyangwa ntihagire abantu na bamwe bahezwa abo bantu bakaba aribo bakwicara ni nabo bavanamo igisubizo babona ntahazaza kino ikipe ibyo ni cyo gisubizo cyanjye mbona ariko kugeza uyu munsi abahari bo rwose nta ibihumbi bibiri uko guhuza abo banyamuryango ba Rayon Sports yewe baba bari mu mafan club ndetse n'abantu n'abafite amikoro bafiyeje hashingirwa kuki kuko hari uburyo wavuze itegeko bagara bihumbi bibiri hari uburyo wavuze bwari bwakoreshejwe mu gukemura icyo kibazo hari barashyizweho izo nzego z'amafan club ziheza bamwe niba ariko nabyita reka mbivuge gutyo hashingirwa kuki kugira ngo bongere babikore kuko hari amategeko yari yarashyizeho ibyo bibiri itegeko rya statut ryahinduye risigaye rihari hashingirwa kuki statut yahindurwa kuvuga ngo ikwanze intambwe ya mbere igicashingirwaho cya mbere n'ubundi rega hajya gufatwa umwanzuro wo gushyira iryo tegeko rishyashya ntago ari assemblée générale yawufashe abawufashe abo bantu bafashe uwo mwanzuro bakavuga ngo reka Rayon Sports tuyishyire mu maboko ya za fan club abo bantu nibo bakwiye kuduha n'ubwo burenganzira kuko ngiraga ni ubuyobozi byavuye muri minisiteri na RGB ahubwo numva aribwo aribo bakwiye kudufasha bakaduha uburenganzira nk'abareyo ubwacu ntihagire n'ahantu umuntu uwo ari we wese n'umweza kuko tutabeshyanye nongere mbibasubiriremo n'uyu munsi nibyo ngira bikanabaho nka gutya ndakubwiza ukuri ko n'ubundi kino kibazo kizasubira kibeho n'uwo bazayiha n'undi uzanajyaho azagira kino kibazo kuko urwego uyu munsi ruhari ntabwo rukemura ikibazo urwego uyu munsi ruhari ntabwo rukemura ikibazo rero abo bantu bafashe uwo mwanzuro abo bayobozi bacu rwose bakoze uko bashoboye kugira ngo badukemure ikibazo ariko hari igihe ukemura ikibazo ntibikunde ariko kuri aka kanya cyangwa se kuri uno mwanya mbona bakwiriye kongera kugarura ya Rayon Sports itarimo umuntu n'umwe ari wose uri ku ruhande abantu kuri Rayon Sports ni umuryango munini kuva kuri urwo rwego rwo hasi rw'umufana usanzwe wa wundi hasi utitabira assemblée générale agira umumaro kuko niwe ujya ku bibuga hakaboneka get connection hakaboneka ubushobozi bufasha ekipe ariko noneho iyo tugeze mu bijyanye no gutekerereza ekipe hari abantu bahari bayikunda ariko hari n'abandi bashobora kwicara bakayitekerereza hari n'abandi bafite ubwo bushobozi bashobora kubutanga hari n'abandi bashobora gushyiraho umurongo ukagirwa n'abawushyira mu bitekerezo nako mu bikorwa bakagira abatanga ubwo bushobozi rero numva njyewe ikintu cya mbere gikwiriye aba bayobozi badufashije gukemura kino kibazo bagakwiye kongera gutanga ubwo burenganzira nibyo
bakirengagiza kuko nta assembly general igize itora rino tegeko bagatanga ubwo burenganzira iyi association yashitwa Rayon Sports bakongera bakagarura na zambaraga za zindi zose yari abo bagiye ku ruhande hari abunga abo bavuga kwenda uyu munsi nabo banahari umunsi nabo bahari n'abandi bari bo bose bagira ikibyo umureyo ahantu wese wagira umumaro umuntu wese wagira umumaro by'umwihariko burya na statu z'ubushize hari icyo zabivugagaho ushobora no kunagendera no kuri niyo ubushize kuvuga ngo umunyamuryango ni uyu munsi bavuga ko umunyamuryango wa Rayon Sports ari umunyamuryango wa muri fan club utanga 2000 utanga 2000 ibyo ni ngombwa kugira ariko mu byukuri ibyo 2000 ntago bishobora gufasha Rayon Sports nta kintu bishobora kuyimarira nduvuga ngo itegeko rivuga ko ngo umunyamuryango utanga 2000 fan club igomba gutanga 2600 sibyo fan club umunsi dufite 40 cyangwa se 50 mwabagabo mwe uko byo 60 kwa fan club ukakubana 40 nimba ari na 40 ibyo n'abantu 60 nta kintu byadufasha ariko muri za fan club dufitemo abanyamuryango ariko Mike ndakumva aho ngaho wena duhita tunagucamo gatoya hari igitekerezo mugenzi wawe Sadat nawe yatanze avuga ati ikipe ikwiriye kuba yahiva muri abanyamuryango bakagira uruhare rwabo ariko ikajyamo na business ya company kuko n'andi makipe yagiye ava muri ibyo bya association wenda abo banyamuryango uvuga bafite amikoro none bakaza bagura shares ariko ngerabonye igitekerezo cyavuga kugurisha ariko ariko Mike ntabwo ari ugukora kampani niba ibitekerezo biratandukanye ari ukugurisha niko yavuze we yashaka umukiruzi akayigura reka we oya wenda nicyo cyari igitekerezo cye nka Sadati hari uburyo bw'imiyoborere bwahozeho Mike n'uburyo bw'imiyoborere bw'iki gihe arabivuga ko yashyizeho n'ubundi buryo wenda bw'imiyoborere bushoboka barakubwira bati uburyo bwa kera bwa babanyamuryango bavugaga navuga batakitabwaho bavuga ko ngo bwabaga amakajagari ariko nabo bakavuga bati ubuyobozi bw'iki gihe nabwo n'ubundi birasa naho buteza ibibazo wowe uburyo bw'imiyoborere ihamye wumva yajya kuri bwafasha Rayon Sports n'ubwaba bumeze bute kuko bwaba ubwo bwa kera bwaba n'ubwubu bwose burasa n'ubugaragaza intege nke murakoze njyewe reka mbereke njyewe ikintu cya mbere uburyo reka mbusobanuye muri buno buryo sibyo ubundi umuntu iyo agiye gukemura ikibazo cy'ikintu runaka bya byose hari ibyo yiga hari ibyo areba kino kintu kiraburega gifite iki gishoboye gukora iki gishobora cyagenda ubwo buryo bwose umuntu arabureba umuryango wacu wa Rayon Sports rero ikintu cya mbere abantu bari bakwiye kureba cyangwa se kumenya icyo mbona banirengagije ni uko igihe Rayon Sports yari igizwe n'abo bareye ubwabo abareyo kandi bafite amikoro n'abadafite amikoro ariko hakaba bamwe nyine bafite amikoro bisangira iyo kipe ubwo bwari uburyo bwa mbere ni ukuvuga ngo Rayon Sports imbaraga zayo ziri muri ba bantu ni ukuvuga ngo n'igisubizo kigomba gushakirwa muri ba bantu ntabwo gishoborwa gushakirwa ku wundi muntu uri ku ruhande ntabwo ibyo gishoboka ibyo bintu ni ukumwikoreza ikintu nawe ubwe ejo n'ejo bundi ananirwa nawe ubwe ejo n'ejo bundi avugira ku ruhande adashobora kubwira abantu ngo kino kintu cya mbere ariko igisubizo cya mbere uyu munsi cya mbere kiri buze mu bareyo ubwabo kuko babareye ubwabo ntabwo bigeze bataka bavuga ko icyo gihe bari babuze amafaranga ntibigeze bataka bavuga ko bari babuze uko bashobora kuyobora ikipe ngiyo ikintu nemera ni kimwe bari kuvuga bati uyu muryango dufateyo mu rugero nyine ufite yendamo icyo bita nakwita desordre nta organisation irimo reka tuyishakire organisation sibyo ariko niba iyo organisation ariko ibe muri ba bantu nyine ba bantu bayo bazi ubuzima bwa buri munsi reka mbaye nk'urugero uyu munsi sibyo umuntu ufite umuryango afite abana n'umugore mu rugo iwe sibyo undi muntu kugira ngo amenye akemure ibibazo bye by'uriya muryango si byo ni uko byari byose umunyamuryango ari we wagize gutya cyangwa nyir'urugo ari we wavuze atenda ibyo byose hano harahengamye hano mwafasha gutya hano mwafasha gutya hano byagenda bite rero ikintu cya mbere numva gikwiriye kandi umurongo mwiza wa mbere ni uko baza bagafata babareyo iyo tuvuze ngo babareyo tugomba guhera nyine nzizi tukamuhuru duhere muri ba bantu bayiyoboye kwanza abo bantu bitanze bakagira ubwo bushobozi bwabo sibyo abo bakunzi ba Rayon Sports noneho nitumara kuva muri ba bandi tumanuke tugire muri nabo hasi tugire muri za rwego tuvuge rwa fan club kuko narwo ni urwego rwa Rayon Sports nubwo ruri urwego rutyubaka ariko narwo ntabwo twakwiriye nivuga ngo narwo rugomba kujyamo sibyo tugashaka n'abo bandi bari bo bose bashobora kuba badufasha
bafasha Rayon Sports ariko babarije bakicarana byo bari abantu nibamara kwicara ubu bwabo nibamara kwicara bagakora bagakora nimba ari umwiherero cyangwa iki bakicara hari bari abantu bazicara hariya bazava hariya bamenye ukuntu ikipe yabo igomba kuyoborwa nimba ikomeza ya ba association usibye ko ngiye n'ibya association ntanubwo ngenjana na bime ahubwo akenshi ibintu bya association aho umupira umunsi ugeze ujyana n'ubucuruzi ntabwo ari nk'ibintu bimeze nk'aho ari nk'ibintu by'ubutwererane by'imfashanyo abantu babareyo bakwiye kwicara hasi ubwabo bagahabwa uburenganzira bagashakira hamwe igisubizo cyabo hamwe ukwabo nibo bazahava bamenye ngo ikipe yacu iragenda gutya irayoborwa gutya birakorwa gutya izabaho gutya nibo bazanamenye naho n'ubushobozi naho amafaranga azava yatunga ya kipe kuko abo ubwabo nibo bumva ububabare nibo bumva uburibwe nibo bumva ibyo barimo nibo bumva icyo bari gukunda cyangwa icyo bari gutakaza uko kiri kugenda njye ndikumva ariyo sosiyete abareba ubwabo nibo bakwicara bakamenya ngo ikipe yacu irajya hehe kuko dufite abanyabwenge benshi ntabwo dushobora kubura uburyo Mike nyine aho uramivuga ariko hari abareyo bicara muri asambure nari yabo aribo bayobozi b'amafani club abo ntabwo bariya babishoboye ntabwo babishoboye reka mbabwize ukuri ibyo njyewe nabaye muri fan club kuva 2017 uri muwazanye amafani club kugira ngo ajye muri asosiyasiyo imwe yego sibyo ariko reka mbabwire ikintu abantu bakwiye kumenya burya twe dukora za fan club sibyo dufate nk'urugero mbaye nk'urugero twebwe nka ma generation intego yacu ni iyo gushyigikira muri kubyumva neza kujya kubona amikoro bageza ku kibuga ni ukuvuga ngo icyo twashakaga ni ugushyigikira ikipe yacu kuko ikipe yacu ni ngo ifite ikibazo wenda kimwe cya mikoro ariko twebwe dushobora kwihuza tugakora fani kandi tugatanga mikoro n'akana nimba ibyo igitekerezo cyari icyo ngicyo icyo gitekerezo cyari cyiza mu kunganira ubuyobozi siko bimeze ariko ntabwo cyari icyo kujya mu buyobozi ntabwo cyari icyo kujya mu buyobozi mu matora y'ubutegetsi tutarayigeraho ni uko bavuga ngo uruhinja umwana w'umubebe aravutse uyu munsi gazafata ijambo kwasi umwana utangiye kuvuga ngo umwana w'amezi atandatu ibyo umwana w'umwaka umwe uratangira umubaza ibintu bakwiye kubaza umwana w'imyaka itanu oya ariko mu ntambwe twateraga twari abantu baje kunganira ubuyobozi ibyo ariko noneho nyuma yaho abantu bamwe babishyiramo ubundi buryanya baca muri ba bantu kuko n'ubundi batari bagishoboye kuko ari abana babumvisha noneho ko nabo bashobora kuba bayobozi sibyo uyu munsi rero dufite abayobozi bishimira kuba abayobozi bayobora za fan club sibyo ariko ntago bo bishimiye gukemura ibibazo Rayon Sports ifite sinzi impamvu muri kubyumva turabyumva neza cyane bo rero bo bakeneye ko Rayon Sports donc iba present ace hariya ku muryango bavuge ku ngi president fan club sibyo bamwitije icyare hariya muri stade muri VIP yicarane na president Jean Fideli yumve ko avuganye na Jean Fideli icyo nicyo ubwo ni rwo rwego rw'abo bantu hari abantu bisanze muri Rayon Sports basimbutse inzego Mike buretse harabura igihe cy'ukwezi nk'uko twari turi kubivuga ngo iyo manda irangire ibi byose wumva wenda byashyirwa mu bikorwa reka tuvuge ko aribyo bibereye Rayon Sports ese ni igihe cyaba gihagije cyangwa hashyirwaho inzibacyuho wenda hakazafatwa igihe cyo kongera kwiga ubwo buryo bw'imiyoborere ya Rayon Sports inoze ariko hadahutiweho ngo habe amatora wenda yashyiraho umuyobozi wa Rayon Sports iki gihe cy'ukwezi gisigaye kirahagije kugira ngo ibyo byose wifuza cyangwa se utekereza bibe byanoga urumva igihe cyo ni gito kwanza igihe cyo cyamaze kuturenga kuko n'ubushize njyewe nigeze kubibwira abantu bajya mu mwiherero uriya mu mwiherero wabereye i Nyanza nababwiye ngo hano dukoze erere kuko ntabwo tugiye gukemura ikibazo uyu munsi umuryango ugiye gutangira igikorwa cyayo cyitwa Rayon Sports Football Club kigiye gutangira shampiyona uriya yo kugira ngo twe twicare tugipangire uko shampiyona izaba cyangwa umwaka wa sezo uzamera ntabwo twebwe ngo tugiye kurebera hamwe iby'umwaka washize nibyo noneho cyagiye twari kuba twarafashe nk'uko ubivuze ngo igihe cyaratujyanye koko cyaratujyanye cyaranaturengeje sibyo n'uyu munsi n'umuntu wa mugani wanatora dufate nk'urugero komite uyu munsi yanatorwa ni ukuvuga ngo iratoje mu bibazo sinzi niba muri kubyumva neza babaje mu icuraburindi ikipe ifite amadeni atarishyurwa kandi nibwo bagitangira sibyo ikipe ifite n'amadeni y'amezi ashize kandi ibyo nyamara cyagiye twavugaga wa mu gihe cyo kujya muri wa mwiherero wari ahubwo umwanya mwiza wo kwicaza ba banyamuryango bacu bakatubwira bagati
ikipe rero ahantu igeze ni hano ntago hano rero dufite ubwo bujobozi bwo kuba twashobora gufasha ikipe ngo igere hano aho bite dukwiye gukorana igihe noneho tubigenze gute kuko twarabitekereje cyagiye mu kwa gataru mu kwa gatandatu noneho uyu Mike ubwo dufite ibisubizo byubaka ino ikipe uyu Mike ndabyemera afite ibitekerezo byinshi reka uzakwishinge n'ejo twakomezanya kuko ndabona ingingo tutayirangiza neza ugoreka tugushimire tugushimire ejo tuzagukomeza tubabarire tubabarire sport muri rusange uko hari byinshi twagomba kukubaza hari n'igihe kizagerega tugagutumira kwa cyangwa se nejo twagana kwicara live turaza kubiganiraho aha sa urakoze cyane ku minota yadufasha ubwo tuzasubira gura akabari umwe mu bakunzi ba Rayon Sport twifuza kuvugana na bamwe benshi ariko Rondas nejo batafite iminsi urumva ni ikintu kikiri kigari kikiri mu bantu urumva yewe n'ubuyobozi bushaho uzashaka gukora reaction urumva kuko isasta ziratugeranye urumva nta ugende twaba tugira urumva ugo rero ikindi tuzagenda tubigarukaho ni ikibazo kidashira niba ariko urumva nejo n'ingingo nyine wabonaga wari ugifite ibibazo byinshi cyo kubaza twadufite n'abandi kwari kwatekereje kuza kuganira ariko nyine ntavugana n'igihe ntavugana